Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Wassalatu Wassalamu ala Ashrafil Mursalin, Sayyidina wa Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashabihi, wa man sana bi sunnatihi ila yawmiddin amma ba'd. Ishimwe n'ikuzo bikwiriye Allah subhanahu wa ta'ala, amaho n'imigisha bisakare ku mwacu Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, we nabi we n'abasangira ngendo be n'abamukurikiye, n'abazakomeza kumukurikira kugira ku munsi wa nyuma. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira amagaragu bakurikiranwe Imana Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naam, nyuma rero yo gushimira Allah subhanahu wa ta'ala ndetse no gusabira inwe yacu Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amaho n'imigisha, twongeye kubaha ikaze kuri Dawa Rwanda TV. Ngewe nk'uko bisanzwe ni Rubangisa Suleiman, tubifurije ibihe byiza ndetse no gukomeza kubaha ikaze mu biganiro byiza nk'ibi ngibi tubategurira kugira ngo abantu barusheho gusobanukirwa ndetse no kurushaho kumenya imyemerere yabo ndetse no kuyiha agaciro. Muri kano kanya rero hari umuntu turi kumwe kano kanya, nifuza yuko mbere yuko dutangira ikiganiro nyirizina abanza abibwire, tumenye uwo ari we, niturangiza turinjira mu kiganiro kugira ngo tumenye impamvu yadutembereye ndetse n'icyo yifuza kudusangiza, turebe n'inyungu turi buze kuza gukura mu byo ari buze kuza kutubwira. Nama ngira ngo tuguhaye ikaze kuri Dawa Rwanda TV. Nakoze cyane. Alhamdulillahi rabbil alamin wali aqibatu lil mutaqin wala udwana ila ala zalimin wassalatu wassalamu ala hatamin anbiya'i muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadihi ila yawmil qiyamah wa ba'd. Ishimwe n'ikuzo rikwiye Imana nyiribiremwa byose, iherezo ryiza rizagira abatunganira Imana, abayubaha, abaca bugufi. Ibyago, amakuba n'agahinda bizaba kubahuguza roho zabo. Imana iha amahoro intumwa yacu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nabiwe n'abasangira ngendo be n'abakurikiye umuyoboro we n'abazawukurikira kugera ku mpera y'isi. Dusaba ariko natwe yadushyira muri abo ngabo, arahuma amin. Amazina nitwa Ntagwabira Viateur Abdara, nejejwe uyu munsi no kuza hano kuri Dawa TV, nezezwa no kugira ngo nsangize abayikurikira ubuzima, urugendo rwanjye rurerure, kuva mu gipadiri kugera mu gipasiteri kugera mu Buyisilamu. Nshimira Imana Nyagasani kuko yambashishije ikanyobora muri urwo rugendo rurerure. Uyu munsi nkaba nejejwe no kuba umuyisilamu. Umuvandimwe rero Viateri ari we nyine uwitwa Abdallah, ati nejejwe no kuba ndi kuri Dawa Rwanda TV kugira ngo nze kubasangiza urugendo rwanjye rwaho naturutse. Ntuvuga ngo yabanje kuba umugaturika, nyuma kuba umugaturika aba mu barokore, nyuma kuba mu barokore nibwo yaje kuba umuyisilamu. Reka nkomeze nkwite Viateri kano kanya, kuvuga ubwo ndakwita Abdallah nitugera cya gihe gikenewe noneho. Reka nkomeze nkwite Viateri. Viateri rero igihe wari mu bukristu hari ryari, watangiranye nabwo ryari? Murakoze cyane. Urebye ubukristo ni hafi y'ubuzima bwose mbere y'uko mba umuyisilamu, kuko ubuyisilamu nabwinjiyemo vuba aha ngaha cyane mu mwaka wa 2021. Mu kwezi kwa kangahe? Mu kwezi kwa gatandatu. Kwezi kwa gatandatu. Nkuvuga ngo ushobora kuba umazemo nk'amezi hafi nk'arindwi. Nk'atanu, atandatu yuzuye gutyo. Kuko ukwezi kwajyaga guhera. Urebye rero ni atanu n'iminsi cyangwa se wenda reka twuzuze atandatu, dufatiye mu kwa gatandatu ukareba ko twageze mu kwa mbere kuri uyu munsi. Rero igihe cyanjye cya mbere y'icyo gihe cyose nari ndi mu isi y'ubukristo, nayivukiyemo, mvukira ku babyeyi b'abakristo b'abagaturika, papa na mama. Papa na mama. Hanyuma rero nzamukira muri iyo nzira. Iyo nzira nayizamukiyemo. Nawe uri bubize gategisimu cyane rwose, warabatijwe anakomeza cyane, ubudawe uri mu ijuru yibuka neza. Nagategisimu narayigishije mu mateka mfite, nagategisimu narayigishije. Rero natangiye nkunda mbere na mbere kumva n'inziha Imana. Ntangira ndi umwana mutoya, umuhigo nawe ugize niga mu mwaka wa kabiri wa primaire. Ndakura nkura n'uwo murongo bitewe n'ibindi narebaga ku ruhande, cyane cyane reka mbyite izina ryiza. Icyo gihe nubwo nari ndi mu bwo buzima ariko nagize ubuzima bubi,
bwa buzima bubi buntera kwifuza ubwo buzima bubi wagize bwari bwaruvuze bameze gute umva ko bwakubereye uyu muri ibyo bihe aho byose ntago warutaraba mukuru cyane ku buryo bavuga kuti nagize ubuzima bubi umva ko ibintu byose ubikesha ababyeyi ni gute wumvise ko wagize ubuzima bubi wowe murakoze cyane ubuzima bubi buriya kugira ababyeyi kugira se abantu bakomeye bakwitayeho tubyite ko banakwitayeho nibindi ntibisobanuye kugira ubuzima bwiza ushobora kugira ubuzima bubi kandi abantu babona warubayeho neza gye rero nagize bubi bugenda busobanurwa n'amateka yakurikiyeho hanyuma ko ntabwo ni byiza ko ndi kuvuga ubuhamya bwanjye nagiye ngira ibihe nanirwa kwiga nanirwa marigere ko nari mfite ababyeyi nibindi ariko hari ubuzima nagiye ngira ubwo byabaga byatewe n'iki byatewe na ya mibanire y'ababyeyi na ya mibanire y'abavandimwe muri rusange bikafekta abana kugeza aho rero nasanze cyari cyiza muri ubwo buzima nari mfite nuko nagombaga kuzabaho narihaye Imana kugira ngo nkwepe bya bindi byose njyewe noneho njye kugorora kubera bya ibibazo by'imiryango byabaga biri mu muryango wumva gushaka kwibera nka padiri kugira ngo byibura uvuga uti mbasohotsemo ariko ngiye kwiha Imana nsohoke mu bibazo ariko kandi nanumvaga ko padiri ari we wabasha kubona igisubizo cya bya bindi kuko ari umuntu wihaye Imana yego nakuze ntyo rero urugendo ndarukomeza nkora ikizamini cya seminari ngeze muri sijemane primaire cyakora sinagitsinda nsinda ikizamini cya leta ari naho nananiriwe kwiga natangiye nanirwa kwiga buhoro buhoro ndakomeza nyine ndastaragoringa ngira ubuzima bukomeye ariko ndagerageza ndiga Imana ikajya igenda imfasha kubw'ubuntu bwayo ariko sinareka cya kintu cyitwa kumva nzaba umuntu wihaye Imana ndagikomeza urugendo ndarukomeza noneho ngeze mu wa gatandatu wa secondaire nyisoza niho hambayeho akantu ka mbere katumye ntangira gutekereza kabiri ba abapadiri twabanaga bamba hafi umunsi ku munsi mba mu rwo rugendo bari baransezeranyije baravuga bati wowe ugisoza atandatu yisumbuye tuzakuderega ujye kwiga grace seminaire ibibindi amahirwe arahari n'uyu munsi byo mvuze n'ukuri amahirwe abahari ku muntu nubwo waba utarazamukiye muri petit seminaire ariko iyo ukomeza kubyifuza hari uburyo bakujyana ugakomeza grace seminaire upfa kuba ufite amanota meza upfa kuba wujuje urangije secondaire y'amasomo asanzwe yego rero aho mpageze hari umupadiri umwe njya mvuga ngo icyo gihe naramwanze ariko uyu munsi ndamukunda kuko yatumye ntayo sinzi cyamuteye kubikora yanga aracyari umupadiri aracyari umupadiri yanga kunsinyira ngo ngende icyo gihe niwe wari nawe ugomba kugusinya kugira ngo ujye muri grace seminaire ampa motifu yuko n'ubundi nari nabonye bruce ngo njye kwiga n'ubundi muri kaminuza isanzwe ya leta abati n'ubundi kwari ukwiga genda ubanze wige biriya ubwo n'ubundi uzabisoza tuguhereza ukomeze imyaka ibiri ya teolojiya hanyuma noneho icyo gihe bizaba ari byiza n'ubundi ni teolojiya na filozofiya ugahita wambara narakomeje rero n'ubundi igipadiri nkigumamo kuko abo bose twarabanaga umunsi ku munsi gahunda zose nzikurikira nyinshi nziyobora ariko ndi ku ruhande nanone ndi mu gipadiri nanagendera ku ruhande cyane nuvuga ngo wowe wakoraga imirimo imwe n'imwe mwabaga muhuriyeho mwese ariko title y'ubupadiri utayifite ntayifite ariko intumbero n'ubundi ari ukugera gute kuba padiri kugira ngo nzajye gukemura bya bibazo byanjye nasize hariya hepfo no mu buryo bw'umuryango muri rusange ndakura rero ngeze muri kaminuza nize i Kigali ahari muri Kiye cyangwa Kigali Institute of Education ubu ngubu ni yarimutse ntabwo ikiba hariya i Kigali bayitwaye ahitwirukara hanyuma rero ndiga ariko mu gihe nahigaga abantu bose n'ubundi bari mu murongo nk'iwanjye bifuza kwiha Imana n'ibindi nijye wabakoordinatingaga nijye wari umuhuzabikorwa wabo mu makaminuza n'ubundi yakoreraga muri Kigali hanyuma rero byampaga n'ubundi uburyo bwiza bwo gukomeza kuba attached cyangwa kwegerana cyane n'igipadiri kuko inyigisho bize kugira ngo bakomeze bakurikira uwo murongo n'ibindi byinshi narabiteguraga mfatanyije na ba bapadiri batandukanye
turi muri uwo murongo nyine urumva ninge wari uri hafi cyane kurenzaho bo bagiye bari ninge wari intumwa noneho uragiye wize muri kiye kiye yimaze mu gihe kingana iki kiye nayize mu imyaka 4 imyaka 4 ubwo iwanyu hari he navukiye mu karere ka Nyamasheke ubwo ni mu ntara y'Iburengerazuba niho wahuriraga nabo ba nabo padiri abapadiri bamwe nabasize baraherekanye no kuvuga aho ugeze kuko hari abapadiri nibindi nk'ibyo ntago wakomeza gukurikiranwa n'abandi kandi naho uri hari abapadiri reka mvuge ngo nababyeyi abadavuga bati dufite umwana wacu gutya noneho hari ibyo bita amakongregation yewe nari nazamukiye muyitwa muya mutagatifu anibar bayita ngo ni abarogationiste bagira abashiki babo bita les filles de divenzel ubwo naba masera yego uwo muryango rero yewe niwo nari nazamukiye uwo muryango wabaga hehe muri rusange baba bafite ibyicaro bitandukanye nuba ngo nige wari ikigani niwo mwabaga muri kumwe bari nibo bakwakiraga bo babaga bakurikirana byose ariko nanone bagira ubufatanye nubwo bagira imiryango itandukanye noneho dusangiza ukuntu waje gutandukana nabo ngoko wabaye mu gipadiri gihe kirekire urize secondaire urayirangije winje kaminuza kaminuza urayirangije ukiri kumwe nabo bantu ko bagufashe neza ndibaza yuko mwabanye neza n'abantu bakwitaye kugeza urangije kwiga n'ubwo sitagize amahirwe kugira mu iseminari kugira ngo ubashe gufata umuhamagaro wumvaga wifuza kuba waba yumva ko ushaka kuba padiri kubikanga nyuma yaho ngaho kuki wafashe icyemezo cyo kuva muri gatulika ukajya mu barokore umbajije ikibazo cyiza cyane aho niho hashingiye n'ubundi muzimu nyamukuru wo kubanyeze no mu Buyisilamu iyo myaka uko nayimaze no kugira amahirwe nkiga byinshi bitandukanye na babandi urumva nari ntandukanye n'uwo njya kwigisha jyewe nigereraga ibukuru ngo utagere ibwami rero bamubeshya byinshi je rero mu gihe kinini kandi gitoya reka mvuge kuko ni gitoya nanone nubwo ari kinini ni na gitoya bijyanye naho nifuza kugera cyangwa naho nifuzaga kugera nari maze kumenya byinshi ku buryo byatumaga ngira ibitekerezo byagutse nkagira n'imipaka ndenga cyane muri nge niyumvagamo ko ndi intumwa ngakunda gusobanuza byinshi nkamenya byinshi aho bambeshye nkamenya ngo bambeshye hakaba nibyo banga kumbwira kubera impamvu aho rero noneho reka mpite mvuga tumwe mu tugingo tw'ingenzi natinzeho kandi twaje kuzatuma uwo murongo nkuvamo icyambere nakundaga gutsimbarara ku ijambo bambwira ngo iyo bera ritagatifu havuga ntariko padiri monseigneur nk'abantu mu ntoza kuzajya kwigisha ni gute nzagenda imbere y'abantu nkababwira ngo iki kintu niyobera kandi ni gitagatifu urabyumva ko aho harimo amagambo harimo kuba ikintu cyakuyobeye harimo no kuba uri kukita ngo gisa n'umweru kuko ikidagatifu kirera kandi cyakuyobeye none ikintu cyakuyoboye cyakuyobeye wabwiwe n'ikibara ryacyo inshuro nyinshi rera aho sinakundaga kuharenga barangiza bakambwira ngo nuko tugomba kubyemera urumva nkavuga ntoya aho mu gikari hari ikindi kintu gihishwe nkumva kirahari kandi koko kirahari uyu munsi nzi byinshi bihishe ariko noneho byatangiriye kwa kokana nkabaho urugero rero urabizi iyo turi kuri altari dutegura hategurwa ibitambaro bitandukanye hari ibiba bifite amabara yera n'urugero y'ikanzu nambaye ndamutse nyihindukije nkakwerekeza mu bitugu utu tubara nkatuguhisha ushobora kukubaza ibara ryayo ukavuga ngo ni umweru ariko uramutse umenye ko hariho n'utunguto wahita ufunga umunwa ntiwaba ukivuze ko iyikanzu ari umweru nanjye nkazinga cya gitambaro nkabereka hera bati ni umweru nazingura bagasanga babeshyaga ni nibi mumbwira rero niko mbibona iyo ni ingingo ya mbere iya kabiri burya kwiga ni byiza kandi ukiga ushaka gusobanukirwa koko nkagenda nita ku mazina twitwa n'ayo batwita n'ayo biyita aza gusanga wenda padiri ibyo reka mbireke ariko wigiye haruguru ye hari uzasanga witwa monseigneur monseigneur mu gifaransa bavuga ngo ni monseigneur uje mu kinyarwanda biravuga ngo mana yanjye none ko dusenga imana yo mu ijuru uyu muntu ngiye gusanga nka akaba ari mana yanjye mpagurutse mu rugo wacu ngiye kwa mana yanjye nose uriya mugabo niwe mana yanjye nkumva ni ikibazo
nkumva ni ikibazo kuba narabitekerezaga wenda sinzi niba nabandi ariko babitekereza wenda nge namahirwe yo kuba narabimenye narumvaga icyo bivuga ariko mana yanjye cyangwa mucunguzi wanjye cyangwa se ibintu bigiye mu rugo rwanjye ese uriya mugabo niwe mucunguzi wanjye niwe mana yanjye harije ubundi musenyeri se ukize ibyaha by'abantu muri muri gaturika mu buryo rusange yo wageze mu ntebe penetensiya padiri akubabarira ibyaha na padiri abibabarira kuva kuri padiri gusubira kugeza kuri papa bose bababarira ibyaha kandi nyamara hano handitse ku iteka ari bubabarira ariko uramusigiye mu ntebe ya penetensiya urakoze cyane kunyibutsa iyo uvuze uti nakoze ibi nkora ibi nkora ibi arakubwira ati mwana wanjye ndakubabariye ntuzongere gukora icyaha kibasize ibyaha aho nabikoreye ni kwa kanaka ni kwa kanaka njyewe icyo nacyo naragitekereza nkiri umwana nabaga narwanye n'abandi bana cyangwa se wenda nakubaganiye ababyeyi cyangwa nakoze n'ibindi urabiza abana bagira twinshi wangije ibintu bitandukanye aragera kwa padiri twose baravuga guti rwose mbabarira mbabarira abaye arangiza akabati mwana wanjye ndakubabari nge rero nkimuka aho ngaho ambabari yate ko atari we nahemukiye noneho by'umwihariko kwatura akabivuga uko nagendaga nkura icyo nacyo cyarakuraga rwose ko ibyaha nari nabikoze mu buryo buno kuki padiri ari umbabariye kandi nagombaga kubabarirwa n'Imana ntera intambwe rero nari ngeze kuri monsenyeri wigiye haruguru gatoya ba monsenyeri bari mu isi yose ariko hejuru ya bose hari nyiri ubutungane nasoma igitabo ngasanga utunganye n'umwe abari mu isi bose bakoze ibyaha hanyuma ibyo tubibwiwe ngo kuva kuri Adamu wacumuye twese twabaye abaki abanyabyaha nyamara wa wundi wakambwira ngo abaye nyiri ubutungane nasabaye nyiri ubutungane wajya mu zindi detaye z'uburyo bamupresenta ugasanga ngo ni umuhoza w'abantu n'Imana ugasanga ukibaza buriya kanaka hari hari umwe rero ntari buvuga izina hanyuma noneho nari muzi mu mateka ye n'umurwanyi no mu buzima bwe busanzwe yari afite amasasu y'intambara yagiye arwana mu bihe bitandukanye no nkibaza no suri yabaye nyir'ubutungane ate kandi nzi ya mateka ye yose nose ubu yarwanaga aha hose nta bintu yagiye akora byamusize yari umunyarwanda yari umuzungu ni umuzungu byatumye abuko yabaye ngasanga ni ikibazo hanyuma rero ibyo biza gutuma ngenda ndushaho gutekereza nsanga mukuri ibyo bintu suko bimeze ingingo ya nyuma rero yari ikomeye ni yuko noneho naje gusanga ijuru abarijyamo ntabwo bakigenwa n'Imana ahubwo bagenwa na papa papa ni umenya ngo kanaka mu buryo ubu n'ubu ni ntungane ni umutagatifu nkibaza nanone ikindi cyari kigoye aho nabuze umwe umunyarwanda n'umwe waba umutagatifu nkibaza kwa batagatifu bakomeje baba abazungu kwa batagatifu bakomeje aho urumva kwari ukwitekereza bwa mbere ngo nta mwirabura w'umutagatifu abatagatifu b'abazungu gusa noneho bajya no kutubwira twitwa amazina tukitwa iwabo ayi wacu bakavuga ngo ni amapagani kandi njyewe niswe ntagwabira bifite icyo bisobanuye ibyo bintu hari igitutsi kirimo kuvuga ko umuntu atazaba ikigwari kuba ikigwari ni ikibazo none umuntu uravuze ngo uyu muntu ntakagwabire ntakabe ikigwari ibyo barabifashe babyise ibipagani ubwo ibikirisitu bibaye ibindi ntazi icyo bisobanuye cyane ko byinshi twabyitwaga tutanazi igisobanuro cyabyo ibyo byose rero bigatuma mvuga ntariko oya noneho nari ngeze kuri iyo ngingo ivuga ngo kuba noneho ugena ubutagatifu bw'abantu ari papa ese iki kintu cyo kimeze gite ubu niba atari yabona umunyarwanda n'umwe wakoze ibintu bizima kandi turabazi rwose wavuga uti kanaka Imana imuha ijuru ariko noneho ugashakamo n'umukamubura nanjye ngasanga bwa kwa kwiha Imana bya bindi byose ndimo nirukaho n'ubundi nta munyarwanda w'umutagatifu ubwo ibyo ndi kwirukaho byose ugiye kuba umukozi w'abandi kuko ugena ubutagatifu utuma abantu bajya mu ijuru njye nta sano mfitanye nawe aho rero haje gutuma ntekereza noneho ntangira kumva uko abandi bavuga Imana ariho noneho nahuriye nande na ADPR nagiye ngo waje gusanga hari ikintu kudasobanura turavuga uti reka ntere intambwe ntangira gushaka Imana noneho mu buryo bwagutse hirya no hino ugeze muri ADPR rero Imana urayishakishije
ngaho tubwira uko byagenze rero n'uburyo Imana waje kwibonamo. Ngeze muri ADPR nshakishije Imana, ariko urabyumva hari personalite mfite nigeze ntakaza yo kuba buri kimwe mbonye mbasha kukigaho nkagishakamo byinshi. Hari ijambo nasomye hano riba mu gitabo kitwa Gutegeka kwa kabiri, riravuga ngo nta muntu uzigisha undi ngo menye Imana, ngo kuko nzabyandika uko Imana iri nzabyandika ku nkingi z'imitima yabo. Hanyuma noneho iryo jambo nkavuga okay, uko bisa kose ubu muri njyewe harimo urubuto rw'ubumana kuko binyanditse mu mutima. None abangaba ubivuga neza ninde, ubikora neza ninde, kuko hari uko mbyumva hariya nahabonye ikosa, ese hiryaho hari iki? Hanyuma rero nahahandi mba ndahinjiye cyakora akasindi bugasimbuke kuko kazankurikirana n'ejo kazumva ndakavuze. Nanahuye n'ibindi bintu bisa n'ubuhanuzi kuko abadeperi turaziranye n'abandi, abo bo inshuro nyinshi batwarwa n'ibintu byitwa ngo guhanura. Abantu bashobora kumva uvuga, abantu bashobora kumva uvuga ADPR bakavuga bati se ADPR yari arimo ni ya hehe, ni inde umuzi? Usanga abantu benshi ikintu kibaza turi umuntu arabeshya ngo yari umu ADPR, ese aho wari ushinze ibirenge ni iwanyu mu burengerazuba cyangwa wari hano i Kigali? Ubutubwira aho wari uri kugira ngo n'abari bakuzi bamenye bavuga ati koko uyu muntu turamuzi. Murakoze cyane, mboneyeho gusuhuza bene data bari muri paruwase ya Bumbogo ku mudugudu wa Karama. Aho niho nabaye ninjiriye idini rya ADPR. Hari ku itariki ya 26 z'ukwa gatanu, ndumva mbyibuka nk'ibibaye mu kanya, nibwo nabatijwe. Hanyuma urwo rugendo mba ndarutangiye aho ngaho, nahabaye nahakoreye ibintu bitandukanye, naririmbye mu makorali abiri, imwe nayibereye umuyobozi y'urubyiruko, nyayoboye urubyiruko rwa paruwase. Urumva ko uko bisa kose abantu bo muri paruwase ya Bumbogo turaziranye. Ni Bumbogo ya Gasabo? Ya Gasabo. Rero aho niho nabaye mpaba kuva 2015 kugera ejo 2021 ndahita ejo kuko harashize, kugera muri kwa kwezi kwa gatandatu nibo nari nkibarizwamo. None ni iki wanenze muri ADPR? Umaze kujya mu burokore, hari uburyo wasanze bakira umwuka bitandukanye na Kiliziya Gatolika? Gatolika ni ibintu bisanzwe, ibintu barabyoroshya, ntawe wabuza kwikorera ku gacupa, ibintu byose biroroshye muri Gatolika, nta kibazo, nta muntu babangamira. Ariko igeze muri ADPR barakubwira ati ugomba kwambara gutya, ugomba gusokoza gutya. Amategeko icyo gihe yatangiye guhinduka, ese wabibaye mute kugira ngo ufate n'ikibazo bivuga ati ibi bintu nabyo ndabona ntazi, reka ntere indi ntambwe? Murakoze cyane. Ikintu cya mbere rero cyatumye ntangira gutekereza, wenda bwa mbere abo twahuye bakambwiriza banyeretse ko nsanzwe nsenga ibigirwamana, banyereka bya bindi bimanikwa ku gikuta kwa padiri, kumwe twasengaga tuvuga ndakuramutsa Maria n'ibindi biri muri uwo mwuga. Ndabyumva kandi ndanabireba ndabibona bikubita no kuba noneho nanjye hari ibindi byinshi nari naramaze kubona. Hanyuma ndavuga okay, ubwaba rero biriya bimeze bityo batabyumva babona ari ikibazo, reka noneho njyane nabo uko bisa kose buriya bafite ukuri kwisumbuye kwibi, cyane yuko bo barambwira ko dusenga Imana imwe. Sibyo? Dusenga Imana imwe. Kuko ubwo hirya ikindi kigenda kiyongeraho nuko n'ubundi nagendaga nsanga Imana ubundi nizinga, ko nasomye mu itangiriro ntukagire izindi Imana, ariko ndi kujya mbona hari ibindi bintu, ari nacyo cyatumye nza gusanga kuba papa ari nyiri ubutungane ni ikibazo, kuko dufite Imana imwe kandi niyitunganye. None hari n'iwundi nyiri ubutungane utuye hehe mu isi? Urabyumva neza ko dufite Imana nyinshi ahubwo kurenza na zimwe zimanitse ku rukuta. Murakoze cyane. Hanyuma rero aho ngaho maze kuhagera, nahagiye nkurikiye noneho wa murongo muzima, ariko icya mbere nahise mpurirayo nacyo bwa mbere mu minsi yanjye ya mbere, nagiye niyambara igikoboyi hari hakiri mu cyaro, reka bari ko mvuga. Ndabaramukije cyane. Umuntu wa mbere wampuguye akavuga ati si uko bakizwa, yarambwiye ati oya, iyi si imyambaro y'abarokore, ni ikoboyi niyo mfite yonyine. Ntangira kwibaza rero uko biri bugende, nzajya njya gusenga nambaye iki ko ariyo ngira yonyine n'ibindi. Byari bitangaje ariko bibabaje, kuko nari nazanye umutima mwiza numva nshaka gukizwa, nejejwe n'Imana mu mutima, hari akaririmbo nakundaga kavugaga gatyo,
numva rwose ari byiza pe ariko ikoboye imbere ikibuza kijya mu ijuru ntangira rero mpita nkubitana n'igikuta kibaza ngo ese Imana burya ireba imyambaro ntago ireba umutima umuntu yazanye kuko njyewe nari narasomye ijambo rirambwira ngo Imana yayitegereza mu mutima hari abantu babiri banditsemo hano muri Bibiliya bagiye gusenga umwe aravuga ngo ndagushimira ko ntameze nk'abariya njyewe ntanga icyacumi njyewe nsiba ibihe bingana gutya ubwo utuvugiye mu mvugo yo muri ADPR niyiriza ibihe bingana gutya simeze nk'abariya rero bariya abapagani bari hariya hino ngo ndi warangije araza aravuga aterega arebera kure ntiyanatinyuka kwegera urusengero aravuga ngo Mana njyewe uranzi ko ndi umunyabyaha umbabarire gusa ngo arigendera Imana imugirira neza kuruta wa wundi wikomanze ku gituza akavuga ngo njyewe ndi mwiza naje navuga none se ko narinzanye umutima wanjye numva mbohotse ubu ngubu ikobo ikoko bibaye iki ako rero kari kabaye akambere ubwo ADP rero uyibayemo ngira ngo ahuyemo n'ibindi byinshi none ni iki wanenze cyatumye uvuga uti mfashe icyemezo cyo kuba nteye intambwe nkaba ngiye ku muslimu ADP ko nzi ko ari abantu bajya mu mwuka ari umutagatifu akamanuka ibintu bimeze neza rwose kuki wafashe icyemezo kuvuga uti jyewe hano hano ndahavuye ngiye mu Islam nakoze cyane icya kabiri cyakurikiyeho hari umuntu umwe naje kuzizera ndamuganiriza bisanzwe ari umuvugabutumwa muha noneho twatuntu napfunditse two mu buzima bwanjye kuva mu bwana utwagiye tumbaho dukomeye uko nababaye n'inzira nanyuzemo no kubangeza aho niga n'ibindi intambara zose nahuye nazo bukeye ajya kubwiriza abwiriza mu izina rye ariko abwiriza bya bindi byanjye abigira ubuhamya bwe ndabyiyumvira neza n'amatwi yanjye icyo rero cyabaye ikindi cya kabiri yabivuze nk'iyerekwa cyangwa yabivuze nk'aho ari byamubayeho nk'aho ari byamubayeho kandi mbizi neza ko twiganirire ari ibyo wamuganije byawe we yarabifasha arabyamba abari ubyambara aha barangije bakoma amashyi baravuga bati Imana yagize neza n'ibindi bakibaye bibaye bibiri kandi uwo ndahita mbihuza na wa mwuka waruvuze ngo bajya mu mwuka ibyo byose yabikoze ari mu mwuka byensire yari ari mu mwuka imani ziramanuka izi wabo uko zimanuka ziramanuka abantu barafashwa ako kaba kabaye akakangaha ariko ikintu njye nibazaho cyane umwuka nkawe wabibayemo kandi wabaye n'umubwiriza butumwa muri ibyo mwuka wera manuka ate kurya kwinjiramo se uramubona cyangwa biba bimeze gute murakoze cyane nejejwe no kuvugira ijambo mu kuri kwaryo ni ikinyoma cyambaye ubusa uwo mwuka wera ntabamo ukuri kw'ijambo kuri hano muri Bibiliya usomye igice cya gatandatu cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Yohana ugasoma kuri 20 abambe kuri 63 haranditse ngo umubiri nta kintu na kimwe umaze umwuka ni utanga ubugingo ngo kandi amagambo mbabwiye niyo mwuka ni nayo bugingo uwo yari Yesu ubwo yarasoje inyigisho yose yaramaze guha abantu arababwira ngo amagambo mbigishije ni wo mwuka ugomba kubayobora ni nabwo bugingo ni nayo abahesha iki ubugingo twazamuka duhereye mu mategeko tugasanga umwuka uyobora abantu uko wanditse ni Bibiliya cyangwa se ni Korani uko amagambo y'Imana yanditsaho uyakurikije abeshwaho ubwo niyo mwuka wera ayo niyo mwuka uyobora naho rero bya bindi biri ku ruhande umuntu ashobora kuza akakubeshya ati Imana iravuze ngo nako mbese ibintu nk'ibyo bigeze uvuga indimi se indimi twarazivuze watunyirizamo gake ukayimanura kare kubunayobotse Imana icyo cyatsi nagikora ariko urabyumva ubwo nayo bwo namenye ukuri ntaramenye nayo bwo nahubwiye ndakomeza nkwite Viateur ndibu kwita budare giye cyaje nishinge ariko ubwo byumvikanye nam ufasha urugendo rero winje mu Islam niki cyatumye winjira mu Islam murakoze cyane navuze ngo hari ikintu kimwe umunsi ninjiye muri Islam si wo wa mbere nari mbaye mu Islam ko nje numva narabaye mu Islamu ku munsi namenyeyeho ijambo ngo assalamu alaykum kuko nakundaga kubyigisha nkanabikora yewe mu buzima bwanjye nkunda kuramukanya abantu tuziranye rwose murabizi nje iyo ntavugaga ngo Yesu ni umwami naravugaga ngo amahoro amahoro nuko ndamukanya kuki watinya kuvuga Yesu umwami se kandi abakristo basuzanya bavuga ati Yesu ashimwe kuki wabitinyaga
ntago naritinyaga ahubwo mvuze ko nagiraga ebyiri ariko yakundaga kunzamo cyane ni amahoro amahoro ari abari hafi ari abari kure nabaramukasaga ngo amahoro amahoro nari nabikuye he Yesu yigisha abigishwa be yararangije arabatuma arabwira ngo mugende noneho muvuge ubutumwa mbahaye ngo kandi aho muri bugere haba mu rugo rw'umuntu haba mu mudugudu muze kwinjiramo muvuze ngo amahoro y'Imana bane namwe ngo hanyuma abo bantu nibaza kuba bari bubane namwe koko barabakira baraza kubabwira ngo ayo mahoro namwe ababeho none tugiye tugana ku musozo tugaruke none kuri Abdallah kuki wahisemo kuba umuislamu none murakaze cyane ntekereza ko ukuri ngiye kukuvugira mu byo nize maze kuba umuislamu uyu munsi turabwirwa cyangwa narabwiwe ngo na buri muislamu wese uw'Imana yayoboye nta muntu wamuyobye kandi nanone uwo yayobeje nta wamuyobora aho hantu ho hariho comment iyo umuntu ahisemo kuyoba Imana nta kundi byagenda iramureka nyine kuko afite muri we ingingo ebyiri ikibi ikiza hitamo sibyo iyo uhisemo nabi rero nta kindi Imana iri bugukorere ariko kandi iyo uhisemo neza Imana igutera imbaraga gye rero kuko kuva mu bwana bwanjye nifuzaga kumenya ni hehe nabandi nkaba ndi kumwe n'Imana koko urumva n'urugendo rwakomezaga umunsi ku munsi maze kumenya rero abavuga ngo rya jambo ngo amahoro y'Imana abane namwe nibande maze kumenya salamu alaykum umuntu iki niba abandi ntangira kubagirira amatsi noneho umuryango wawe wabyakiriye tumaze ku muislamu murakoze cyane n'ubu ntibari babyumva n'ubu ntibarabyumva n'ubu ntibarabyumva mbivuze gatatu nta ikintu gikomeye kuri njyewe nyumva gatatu nkivuga gatatu n'ubu ntibarabyumva n'urugendo rukomeza ingorane ziracyariho ariko kandi navuga ngo nubwo babandi bose twari kumwe kuko aho nanyuraga urumva ko sinagiye mba umuntu woroheje nari mfite abantu nyobora nari mfite abankomera amashyi nari mfite ukuntu meze mu buryo runaka no mu bundi buryo mfite na profile runaka najyaga mbona sibyo ariko uko bisa kose hamwe n'ukuri kwitwa Imana nta na kimwe mwibyo ngibyo nakwifuza kugumana nabyo nta nicyo nifuje kugumana nacyo nta nicyo nzagumana nacyo nzakurikira Imana y'ukuri no dusoza witeguye kubana ute nabo murakoze cyane kubana nabo mbere y'ibindi byose igiti cyiza bakiryaho imbuto nziza ndifuza kubabera igiti cyiza cyakindi niba hari ahabuza amahoro ni njye uzaba wa mbere kuyatera niba hari ababuze ukuri ni njye wa mbere uzava uwo kuvuga ukuri niba kugira ngo ibyo mbigitambo cyabyo byibuze umunsi umwe nubwo ibyo ngibyo iyo bikoze abantu bose barakwanga ariko umunsi umwe byibuze nihagira umuntu umwe uzabona ko navuze ukuri cyangwa ko nanyuze mu nzira y'ukuri azakurikira ibyo ngibyo kuko nanjye nifuzaga ikintu kimwe ibindi byose nkabishyira ku ruhande nkiyegurira Imana uyu munsi rero ndumva nariyeguriye Imana neza ikanzu narotaga kwambara ndi umwana uyu munsi urayambaye nejejwe rero no kuba byibuze kimwe natangiye nifuza aricyo nsorejemo kandi rwose ijambo riratubwira ngo yemwe abemera muramenye ntimugapfe mutari abayisilamu cyangwa se yemwe bantu muvuga ko mwakurikiye Imana muharanire kuko byibuze umunsi ku munsi buri wese azapfe ari umuntu w'umuyisilamu kugira ngo yinjire muri alijana arakoze cyane rero umuvandimwe Abdallah ngira ngo mwumvishe urugendo yanyuzemo kugira ngo abe umuyisilamu aho byahereye uko byagiye uko yagiye atera intambwe ndetse anagiye mu madini atandukanye ariko nta kindi kintu yaragamije uretse kwa ari ugushakisha Imana ngira ngo rero mwumvise amagambo akomeye atubwiye y'uburyo yabaye umuyisilamu n'inzira byose byanyuze nk'uko yamaze kubitubwira ibi rero nawe ni wowe ku giti cyawe ugomba gufata icyemezo ukavuga uti ese nkurikije ibyo uyu muvandimwe avuze njye nakora iki nkunda kuvuga ijambo ngo hari abantu bakunda kuvuga ngo njye narafashe sinzarekura oye ko ni ukwibeshya ahuri ugomba gukora ubushakashatsi kugira ngo umenye niki kiri inyuma y'iki ngiki ibyo nuramo kubikoze ngira ngo uzarushaho kugenda usobanukirwa iyi si tuyiriho tugomba kuyivaho iyi si ntabwo tuyiriho ngo tuzayibaho ibihe byose yewe n'imisozi tubona nayigira ngo ikarangira bivuga ngo n'abantu rero ntabwo tuzayibaho ngo tuyigume kuko isi ifite nyirayo kandi dufite urugendo rw'uburese agomba gucamo kugira ngo iyi si ayiveho ese rwa rugendo tuzacamo ufite iyihe mpamba ubwo rero iri ni ihurizo kuri wowe
tuzakomeza gukorana ibiganiro nk'ibi ngibi dushakisha kugira ngo dufashe abantu barushaho gusobanukirwa, abantu barushaho kumenya ndetse bamenye impamvu bari hano ku isi n'umunsi bazayiva bamenye icyerekezo cyabo aho kizaba giherereye. Yari Dawa Rwanda TV, yari Rwasa Suleiman, dukomeje kubabera hafi kugira ngo tubashakire ibibafasha kugira ngo murusheho gusobanukirwa. Imana ikomeze ibahe umugisha kandi ikomeze ibahe ibyiza. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.